tureke kugutunga n'intoki bati ibyo bintu byatuma tugira imbaraga abarokore bagakomera hanyuma ntihagire uvuga ko ndigisha ikinyoma tugahindura isi cyo ni kimwe ikindi tukaza gusanga ko ibyo bintu umuntu abivuga wumva asa n'umuntu ugamije icyiza ndetse byaje bigera ku yindi ntera kugeza aho twakwemeranya kutemeranya tukavuga duti ese ubundi mbaye nk'urugero umuntu ukwiye umuntu ikintu gisabwa kugira umuntu azajye mu ijuru ni iki abayehova bati nuko tuzatwita Imana Yehova abavuga Imana bakayita mu izina ryayo bakavuga Yehova bazabazajya mu ijuru kandi hakaza ikindi gice kivuga gite nitujya duhura ariko wa gatandatu nitwica umunsi w'isabato nituyikandagire icyo gihe tuzaba turi abantu bujuje ibisabwa mbatizwe nemere inyandiko z'ubuhanuzi bityo rero yari ikimenyetso cy'uko mfite igisabwa kugira ngo nzajye mu ijuru kuko nanajya guterana n'abandi ku wa gatandatu nirinde kugira icyo nkora mbere ya saa kumi n'imwe bati iryo naryo ni itorero icyo dusabwa rero ni ukuba mu mahoro nta n'umwe utunga undi urutoki icyo nacyo kikajyaho ngaho hakaza undi akavuga ati ukuri icyo umuntu asabwa kugira ngo ajye mu ijuru ni iki ati ni uko umuntu azaza akubita umutwe hasi gatanu ku munsi ubwo ni abayisilamu so bigasaba nigeze kumva n'umuvandimwe umwe iyo mvuze umuvandimwe rero rimwe mba mvuga muri sansa yuko ari umunyarwanda nanjye nkaba umunyarwanda niba bivuze ko nizera bimwe nawe uyu musaza mukuru witwa Antoine Rutayisire avuga ngo burya abasilamu tuzarenganywa mu gihe cya Antikristo ngo twese kuko tuzatwemera Imana imwe ngo kandi bayikomeraho ubwo nanone numva ko ari ibintu bishaka kutwereka ko dukwiye kugira a brotherly spirit nyine tureke gutera ni amacumu twakirane umuntu yemere Kristo ujye na kuzajya mu ijuru akorera ijuru undi yemere Kristo avuga ko uwo Kristo we amuha ijuru atarikoreye twese tube turi abavandimwe murabyumva abavandimwe ndetse hari n'abarengaho hari ibyo bintu bivuga hari abantu bafashe indirimbo zo mu gatabo bazigira ibyanditswe byera mu mitwe yabo muzabyumva henshi bavuga ngo rega n'umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo akabivuga ashaka kuguhakanya icyo umubwiye kiri muri Bibiliya niva ngo umuririmbyi yararirimbye aravuga bityo rero ubwo umuririmbyi yavuze atya dukwiye kwemera agahita bigasa nk'aho yubakiye ukuri kwe ku byo pasiteri yavuze ku byo muri korali baririmbye ku byo mbonyi yaririmbye ku byo noneho uwabigize iby'umwuka kandi bya kera agafata indirimbo yo mu gatabo akavuga ati dukwiye kugira a brotherly spirit tugire ikivandimwe tugire ikintu cyo kudatungana agatoki tugire ikintu cyo kwemerana twemerane twese turi mu kuri ariko bavandimwe ndashaka ko tuza gusoma ibintu bibiri cya mbere ndashaka kubanza nsenge hanyuma dusome kiriya gice hanyuma mbereke ahantu henshi abantu bagiye bakura izo ngingo zimeze zityo ariko ndashaka kubereka ko bene iyo myumvire ndetse n'iyo myizerere ihabanye n'icyo ibyanditswe byera byigisha ariko si icyo gusa ari n'imyumvire izarimbura benshi nibatayivamo bakiri muri uyu mubiri kuko nyuma yo gupfa nta rindi kosora rihari iyo wapfuye ubwo bizaba byarangiye reka rero nsenge mwami mwiza ngushimiye amahirwe uduhaye kugira ngo twige ijambo ryawe ushimiye aba bantu bawe bararitse mwami harimo abana bawe bavuye mu cyiciro cy'abantu bawe gusa hari na wenda n'abakiri mu cyiciro cy'abantu bawe gusa rero ugaragaza ko ijuru ari rya wagize abana bawe bakuye mu cyiciro rusange cy'abantu bawe baremye ndagusaba rero ngo udufashe mvuge mwami nkubwirijwe nawe ariko nabiga nabo mwami biteho birinde uko bumva kuko buri muntu uzamubaza icyanyuze mu matwi ye nicyo yanze kwitaho barimo bakimubwira ndagusaba ngo udufashe mu izina rya Yesu Kristo amen bavandimwe rero nk'uko nari mbabwira tubona Mwuka Wera avuga muri mu Befeso igice cya kane avuga kuri iki kintu cyo abantu benshi ubona basa nk'aho bahugukiye kandi bitayeho ari cyo cy'uko haba ubumwe mu bavuga Imana haba guhuza mu bavuga Imana
ariko bakatubwira guhuza cyangwa ubumwe nyakuri ubwo Bibiliya yita ubumwe nyakuri mu byumve ubwo bumwe nyakuri abantu benshi kubera ko ukiguzi cyabwo kigoye abantu benshi bashaka counterfeit unit cyangwa se ubumwe bw'igikwangari bwa pirate ubumwe bwubakiye kuri tureke gutungana intoki ubumwe bwubakiye kuri ikingenzi nuko nge narwanya ibyaye nayo n'urwanya ibyanjye ubumwe bwubakiye kuri kuri ku buryo abantu basobanura ibitandukanye bizaba indirimbo zaririmbwe yaba ibyanditswe byera bakabigoreka bagamije guhamya ikintu reka mbabwire bavandimwe numvesha amakuru kera yuko abantu bafataga Bibiliya bakayikoresha bazana kwemeza ko muri genocide hagomba Bibiliya ivuga ko ubwoko bwe bugomba kwicwa ubundi bukicwa ubundi bitwaje Bibiliya muri Kenya mwabonye amakuru y'umuntu uherutse kwica abantu yabajyanye yakoze yasobanuye nabi byanditswe byarabeshya bamwe muziki bwetere w'i Buganda washyize abantu mu nzu akabatwika ngo imperuka irageze ibyo byose biterwa n'iki no kugoreka ibyanditswe byera rero niri iki kintu turi bwigeho cy'ubumwe bwa pirate mwuka wera ajya kuvuga mu byanditswe byera tuza gusoma agaragaza aho ubumwe bwacu bukwiye gushingira icyo cyaba kitariho ibindi byose twahuriraho bikaba ari icyaha ku Mana tukaba twishyize hamwe ngo twigomeke ku Mana so murebe rero niho uri murongo wa gatanu mu Efeso igice cya kane turi butindeho ushingiye ni kimwe mu biranga mu bisabwa kuba bihari kugira ngo mube mufite ubumwe cyangwa mube mufite ubuvandimwe koko Imana yemera ko ari ukuri ibindi bikaba ari nk'uko abajura babiri bahurira mu murima bakumvikana baterane turwanira aha turaza gufatwa n'uwo twiba reka tureke kurwana ahubwo dufatanye dufashanye kwiba ubundi bumwe budashingiye kuri ibi bintu tugiye gusoma ubundi ibindi gutekereza ukavuga ngo muri buri torero ryose harimo umugeni bidahuye n'uko kuri kuri hano byanditswe byera ubwo si ubumwe ahubwo n'abajura babiri n'abasoma babiri birengagije Imana ku nyungu zinda yabo akavuga ati nidufatanya tuzafashanya dutabarane dushyingirane dufashanye gushyingura abacu bapfuye nyine zamfasha kwifasha koperative ariko iby'Imana yita ubumwe nyakuri dore inkingi byubakiraho hanyuma imwe muri izo nkingi niyo turi bwibandeho turebe se koko dushingiye kuri iyi nkingi murumva vandimwe ese tubona iyi nkingi iyo tuvuga ngo ubumwe iyo turi imbira ndirimbo ndi bubereke mu gatabo mu kanya tukavuga ngo itorero ni rimwe mu bantu moko ataramwe ese koko icyo iyi nkingi tuba tuyishingiyeho tuyubatseho cyangwa ni ibintu tuba twivugira byo kwishimya kubona hari ukuntu abantu bagira agashyuhe ko kubona korari zimwe zambaye umutuku izindi zambaye umweru imwe yavuye muri gatolika indi yavuye muri adependi yavuye muri zayoni bate wow mbega ibintu byiza abantu kwa kundi abantu batekereza ko ibintu byankoze ku marangamutima ubwo byakoze no ku marangamutima y'Imana nuvanga Imana inezezwa n'uko ngera nge nuvanga ngo ibinezeza birumvikana nayo bigomba kwinezeza abantu bakaza bakora karasisi bambaye ingofero nka baroko defense bakavanga ngo barabikorera Imana abantu bagatangara ngo mbe ukuntu twana tugenda kuri parade neza utugufi imbere ituretura inyuma maze abantu bagahita bavuga ati ibi bintu ahantu hagomba kuba hari Imana kubera iki kubera ko byakoze kubigenda mu biri byawe kuri emotions zawe ukaba excited bikakurenga ukarira wenda warangwa ukavuga ngo bibi nabyo n'Imana bigombe bikore ku marangamutima irire iyo ni willful worship ni ukuramya Imana mu buryo wagennye uburame ishusho y'Imana ufite mu mutwe ariko Imana ya Bibiliya igena ko abantu bayishaka binyuranye n'itegeko bihuye n'itegeko ryayo iyo unyuranyije naryo ubicyo waramije ni ikiri mu ishusho yawe ikine nuvuga ngo niba nezezwa na parade ngatekereza ko nkabi projectinga ku Mana nuko ntekereza Imana imeze nkanjye ubwo ahubwo nimo ntekereza Imana aremye mu ishusho yanjye reka rero dusome bavandimwe nuko ndabinginga Efeso kane umurongo wa mbere jyewe imbohe y'umwami Yesu ngo mugende uko bikwiriye ibyo mwahamagariwe mwicisha bugufi rwose mufite ubugwaneza bwose no kwihangana
mwihanganirana mu rukundo. Mwumve ku murongo wa gatatu. Mugire umwete wo gukoresha ubumwe bw'umwuka umurongo w'amahoro. Mugire umwete wo gukomeza ubumwe bw'umwuka. Umurongo w'amahoro. Icyo dukoresha dukomeza ubwo bumwe bwo mu mwuka mu byumva bavandimwe ubwo ukuri bwabo n'Imana yemera mugira umwete wo gukomeresha umwe bw'umwuka umurongo w'amahoro hariho umubiri umwe mu ndimi zindi niho wabivuga neza ariko impamvu tugomba kugira ubwo bumwe fondasiyo ni iki kintu gikwiye kuba moteri dusunikira kugira ubwo bumwe niki kintu tugomba kurebaho mu guhitamo uwo tujyana ubumwe n'uwo tutagirana ubumwe ndabizi nyine ibi biroroshye hariho umubiri umwe umurongo wa kane igice cya kane umwuka umwe ikiringiro kimwe hariho umwami umwe umurongo wa gatanu hariho kwizera kumwe n'umubatizo umwe hariho Imana imwe hariho data wa twese dusumba twese uri hagati yacu twese kandi turimo twese ni ukuvuga abavandimwe hari inkingi za mwamba mwuka w'Imana arimo avuga zikwiye gushingirwaho uvuga ngo uyu muntu ni umwe mu itorero ry'Imana ry'ukuri kandi uyu muntu nkwiye kujyana nawe ubumwe muri byo harimo umubatizo umwe harimo kwizera kumwe umuhamagaro umwe umurongo wa gatanu yo turi bwibandeho hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe ndashaka kutuza kwibanda kuri ikintu kivuga ngo hariho kwizera kumwe hejuru umwuka wera atangira yavuze ngo mugire ubumwe mukomeze ubumwe bw'umwuka kubera iki kubera ko hariho umwami umwe ukuri kumwe ibyo biri mu byanditswe bigiye bitandukanye hanyuma kimwe mu kintu kigomba kuba ibuye ry'ifatizo kigomba kurebwaho njya kuvuga ngo murabyumva vandimwe ngo ngirane ubumwe uyu ni mugenzi wanjye muri Kristo tugomba kuba dufite kwizera kumwe kukuri niki rero turaza kubwirwa n'iki kukwizera uko ariko turaza kureba ko Paul uyu wanditse ibi byanditswe byera buri gihe avuga uku kwizera kumwe mutega amatwi gukwiye kurebwaho njya kuvuga ngo ninde iyo ntekereje ngo muri buri torero harimo umugeni wa Kristo murabyumva vandimwe ni igiki mba mvuga icya mbere birakwiriye ko mbanza kureba ese koko aho hantu niti torero hujuje ibisabwa kugira ngo habe itorero noneho nibyabyuzuye noneho najya navuga ngo burya rero muri buri torero ry'Imana harimo umugeni wa Kristo iyi ndirimbo y'ijana na mirongo icyenda n'umunani nashaka kubabwira abavandimwe nayo iri muri babandi bashaka guhakana ukuri bitwaje ngo rega n'umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo ntacyo bivuze yaramaze ikibazo ni ukwibaza ngo ibyo yaririmbye bihuye n'ibyanditswe byera hari abantu rwose bubakiye ibyiringiro byabo kuzajya mu ijuru kwabo ku ngingo ivuga ngo umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo nambonye yaririmbye aravuga ngo ntaho bihuriye indirimbo mbonye yaririmbye ni kimwe n'iyo Bruce Melody yaririmbye ntabwo aribo bagena ukuri ukuri kuragenwa n'iki n'ibyanditswe byera bya Yesu Kristo ibyanditswe byera nyuje mu ntumwa ze bavandimwe nagira ngo tujyane mutega amatwi rero hano tubonye umwuka wera tubwira ngo dukomeze umwuka ubumwe bwo mu mwuka Paul aramaze kwandika ibice byabanje noneho ageze ku gice cya gatatu ajya kuvuga ibyo abantu bakwiye gukora bamaze kumva ko kuri yigishije ati nuko ndabinginga kugira ngo bigende bite mukomeze ubumwe bw'umwuka kubera iki kubera ko hariho ukuri kumwe hariho kwizera kumwe okay nuvuga ngo icyo icyambere ninjya kujya gutikinga urabona iyo tujya gutikinga uti icyura cyujuje ushobora kujya abantu bakajya wenda barimo buzuza usaba nk'ibyangombwa akakubaza ngo uri ingaragu ugatikinga uti yego wize kaminuza ugatikinga uti yego wavutse mbere ya mirongo icyenda na kane uti yego utwo tubox bamara kudutikinga bakaza kuguha amanota nayo biriya rero imwe atubwira iti ni akabox muzaza mutikinga mujya kugirana ubumwe mujya gutekereza ko iri ari abantu b'itoro ry'ukuri kimwe muri byo ni uko mugira kwizera kumwe
bavandimwe arajya gukina mu cyumba ejo ndibuka nari kumwe n'umumama tuganira ubutumwa bwiza ndamubwira ni wa mubyeyi we uri usenyera muri Zion ati atari ko wega nta kibazo ibyo wibitindaho ati twese twizera bimwe noya bimwe dute Kristo ntabwo ibyo najyaga byemera by'ikigare yabaje intumwa zarazabaza mu mbabibazo ngo se abantu bavuga ko ndi bati bamwe bavuga ko Eliya bavuga ibintu byinshi ate ati se nago aranyuzwe nuko abantu bavuga aravuga none se nyimwe mwe muvuga ko ndi fesit mwebwe ku giti cyanyu mwebwe muvuga ko ndinde baje barambwira bati Petero asubiza ati uri Kristo w'Imana asubije usko no Kristo yambwiye ngo icyo kintu uvuze Kristo w'Imana bisobanuye uwasizwe n'Imana kugira ngo abe umuhuza w'Imana n'abantu bari mu isi wenda muzabibona iri jambo no mu byakozwe mu gice cya 9 muzabona Paul buri gihe avuga ngo ikintu akora ngo no kugimaka n'abayuda ngabemeza ko Yesu ari we Kristo. Murumva icyo kintu bavandimwe? Abemeza ko Yesu ari we Kristo iki kintu mucyumve. Uwari we Kristo ucyo umwizeraho wizera uwari we bigena niba nge nawe duhuje kwizera cyangwa tutaguhuje. Bigena niba uri mu itorero ry'ukuri cyangwa niba utaririmo. Nagaru kumufata mu kirero ya. Suvuga ngo icyo nge nemera nuko Kristo yabayeho. Aya. Cyangwa Imana yamuhanuye kazazo ya. Ugomba kumutekereza uko biri muvuga. Wanyuranya nabyo ukaba wizera uwo wahimbye ukaba wizera uwo wihimbiye uri mu ishusho yawe ndashaka kubasomera ikintu bavandimwe aho mu byakozwe n'umwe 1922 havuga ngo ariko Sauli arushaho kugwiza imbaraga atsinda abayuda batuye i Damasiko arabamwaza abahamiriza yuko Yesu ari we Kristo icyo kintu mucyumve Paul ngo ikintu yari arimo akora mu kwigisha rye ni ukwemeza abantu ko Yesu ari we Kristo. Icyo kintu umuntu ucyo gisobanuye. N'uyu munsi rero birakwiriye dukwiye gusubira inyuma tukareka kuba materialistic gutekereza Kristo gusa mu gihe tuvuga ibyo atanga we nk'umuntu tumwirengagiza tutazi uwo ari we. Kandi ari we Bibiliya ivuga ngo umuntu natamukunda vumwe. Umuntu wese nadakunda Kristo wakunda utazi se. Rero hano turebe uku kwizera kumwe hakaba n'umwami umwe wizerwa uko kwizera nokwe Paulo yavugaga indirimbo nashaka kubabwira turi burebe tujyana nayo kugira ngo tubyumve uburyo ikintu gikomeye bavandimwe nitujya tuvuga ngo bumwe ngo amaca kubira ngo ngo abantu nibizera ngo ngurumva ngo biragaragara ko abantu badafite ubumwe ubwo bivuga araho ngaho mugare wa Roy Jones afashe mu mifuka afite n'itabi mu kanwa umunyonzi umumotari ukizera abandi Kristo yavuze ngo ngo umubyanditswe byera ngo bene uwo ngo ugihinduka uwizera ngo nagahabwe kwigisha ngo kubera ko ngo yakwikakaza akigira ngo ugasa umuntu yikakaje afashe mu mufuka arimo aravuga ubumwe uzi ubumwe n'icyo ari cyo uzi ubumwe icyo bushingiraho ubumwe urimo urabutekereza nk'ubumwe bwo muri reyo no muri apeli tugomba kwitonda abavandimwe ibintu by'Imana ntabwo ari pare hazari ngo icy'ingenzi ni uko tugira twese tubwirana ngo amahoro amahoro oya tugomba kureba ko turavugaho amahoro ari ntabwo ari uku tangaza amahoro hatari ndagira ngo tujyane noneho hano indirimbo ijya ishukwa abantu bakayivuga batabyumva haravuga ngo indirimbo ijana 198 muzo gushimisha itorero ni rimwe mu moko ataramwe umwami waryo ni umwe riramusangira ifunguro ni rimwe ritunga abaryo bose murabyumva vandimwe itorero ni rimwe mu moko ataramwe icyambere iyo bibiliya ivuga moko nago ibivuga gatolika ngivuge Zion ivuge reformation ivuge covenant ivuge abayehova oya nago aribyo mu mutwe ubikuremo mu mutwe iyo byanditswe byarivuga moko atandukanye nago haba harimo ADPR murabyumva bavandimwe aba mujye musoma murebe ni hari hamwe abadive nago harimo iyo bibirivuga moko ataramo ibivuga icyambere abisiraeli ku mubiri abanyamahanga ku mubiri ubwo nabatakomoka kuri Yakobo ibivuga abagande ibivuga abarundi ibivuga abakongomani ibivuga abanyamerika ibivuga abadage icyo kintu tucyumve tureke ibintu by'akaduruvayo ndabaho urugero kuko nago adeperi ifite ururimi rwayo ngo abadive bagire ururimi rwabo ngo hanyuma njirikane igire ururimi rwayo oya iki kintu ndashaka cyumvikana
yo no mu ndirimbo bavuze ngo itoro ni rimwe mu moko ataramwe nuga itubitekereza mutwe wako bivuze ngo muri ayo moko ataramwe ngo ubwo itoro rimwe bisobanuye abantu bari mu ba Dive abandi bari mu Anglican abandi bari muri Zion abandi bari muri Restoration cyo kintu kiveho bavandimwe nagira ngo twitonde twumve reka amasomere mwumve mu byahishuwe gatanu haravuga ngo nuko baririmba indirimbo cyabati umurongo wa 9 ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije kuko watanga ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose nuvango buri bwoko rimo burarangwa no kugira urimi rwabwo kugira ubwene gihugu butandukanye n'ubundi nyine hakagira abavuga igishinwa hakagira abavuga ikidage doce hakagira abavuga igipolisha hakagira abavuga icyongereza hakagira abavuga igifaransa ndagira ngo ikintu tucyumve cyambere ngo itoro ni rimwe mu maka ataramwe ntago bisobanuye ngo itoro ni rimwe mu madini atandukanye never icyo kintu mucyumve kiveho bavandimwe dutega amatwi tujye twumva ukuri yo bibiliya ivuga ngo itoro ni rimwe mu moko ataramwe mu ndimi zitari zimwe nuvuga ngo ni mu birabura ni mu bazungu ni mu bashinwa ni muri South America ni muri Amerika y'amajyaruguru ni uko Imana yagiye igihe Imana yaremaga amahanga yose mu byakozwe mu 17 ntago yavuze ngo iremye ADEPR iremye Anglican iremye abasilamu aba Yehova aba Divi oya icyo n'ujye cyumva nituye turirimbira indirimbo cyangwa ugatekereza ushaka hari n'ababikora kubera inyungu zinda zabo bavuga toke hari umuntu ndimo gutereta cyangwa unereta kandi aba muri mu badive kandi mbona badive bigisha ibyo makana katari ukuri nubwo tudahuje kwizera njyewe nabo mfitanye ubumwe kubera inyungu ufitemo z'umubiri ntago ari byo ndashaka gusoma iki cyanditswe mu cyumve icyo amahanga ngo itoro ni rimwe mu moko ataramwe mu mahanga ataramwe ntago bisobanuye amadini ataramwe icyo kintu tucyumve tugisasire hano haravuga ngo mu byakozwe mu 17 Paulo avuga Imana yariyo aravuga ngo ni Imana yaremye isi n'ibirimo byose kuko ariyo mwami w'ijuru n'isi byakozwe mu 17:24 ngo niba mu nsengero zubatswe n'abantu yahaye bose ubugingo no guhumeka n'ibindi kandi yaremye amahanga yose y'abantu bakomoka ku muntu umwe ibakwiza mu isi yose yaremye amahanga amoko y'abantu atandukanye iyakomora ku muntu umwe ari wa Adamu ibakwiza mu isi yose icyo rero kiraduhamiriza icyo bavandimwe kiraduhamiriza ko icyo twasobanuye ka moko ataramwe itoro ni rimwe moko ataramwe nibivuze itoro ni rimwe abize ngo ahantu hose hari umugeni never ntabwo hano ari abadive bavugwa n'abanjirikani nari formed ye oya kuko amateka murayazi murabizi ko anjirikani mbere ya reformation itari iriho mbere y'igihumbi kimwe 1600 murabizi ko kuvuga ngo presbyterian aba presbyterian cyangwa baruteri kugeza mu nyuma kimwe hafi 1500 nabari bariho murabizi ko iryo zina rita n'aba protesta nyine nababagaho protesting kwigaragambya byabayeho rutera amaze kubona ko abagatolika kwa kwizera kumwe bagutaye abagatolika biromo najya ngo rero tujye bavarimwe tujye gutekereza ibintu tujye dusubira hari human history recorded human history hari na divine history hari amateka yavuzwe n'abantu ari twiga church history nyine tukiga ibya Ambrose tukiga ibya Augustine tukiga ibya Chrysostom tukiga ibya Aquinas bose iyo ni an inspired history na amateka atarahumetswe n'Imana ni nkuko iwanyu bakubwira ibisekuruza byawe ibyo byawe kuri bitabukuri na muntu wo kubicirwa umutwe cyokora isomo bikwiye kwigisha niryari ni mwitangira bavuga ngo ngabaho imyaka 900 arapfa ujye wibaza yivuga ibisekuru bya 7 wibaza uti ariko si wacu kuki bashize babandi bavuga ngo bafite karande mwe yo gupfa no gukenyuka iwanyu barashize nta muntu wabo atashize niba ufite ibisekuruza 3-4-5 bakabyirata aho kugira ngo barebe ko ari ikimenyetso cy'uko iwabo hatashye icyaha kuko icyaha nicyo kizana urupfu so dukomeje rero bavandimwe ngo itoro ni rimwe mu moko ataramwe ayo moko bivuze iki bivuze abantu Imana yaremye ikabakwiza ku munana w'i Babeli bamaze gushaka kwigaragambya ku Mana ibahindurira indimi irangije ihita ibacamo ibice aba Ethiopia aba Somalia
abagande, abanyarwanda. Ibi byose mubona ni ikimenyetso cy'urubanza Imana yaciriye ikiremwamuntu igihe kigaragambyaga mu itangiriro 10:11. Now, rero nitujya kuvuga ngo itorero ni rimwe mu moko atari amwe, ntitugatekereza amadini ntabwo ashobora kujyamo. Ibyo ni ukwihimbira uko umuntu akwiye gusenga ukigira nk'uwicisha bugufi ngo urazana amahoro mu gisobanuro kitari ukuri. Dusubire inyuma rero. Ni rya rero nzamenya ko ari ukuri uyu muntu yizera dukwiye kugira ubumwe. Ibingi bivandimwe ikindi bitavuze. Nibisobanuye ko abantu bose banganya kumva ibyanditswe byera. Oya. Iki kintu nakerekanye ivugeho. Ndashaka kuvuga ko hano umwuka wera tubwira ngo dukomeze ubumwe bw'umwuka ngo kuki? Kubera ko hari umwami umwe no kwizera kumwe, nabwo tubanze turebe uko kwizera kumwe uko ariko Paul yavugaga. Noneho bidufashe kumenya, okay, niba rero umuntu atizera kimwe nk'ibi Paul yavuze, kuko hariho kwizera kumwe, afite ukundi kwizera yihangiye. Hano Bibiliya yongera kutwereka ko ukwizera ari kumwe kandi kugomba kuzabaho mu binyejana byose bizabaho, mu kinyejana cya mbere, cya kabiri, na buvumbuzi, na kwa updatinga, na gutera imbere. Muri Yuda igice cya mbere, ndashaka kugira ngo mwumve abavandimwe, Mwuka w'Imana ikindi atubwira kuri uku kwizera kumwe, aravuga ngo kuko hariho bamwe ngo bakundwa, ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye, ndagira ngo mwumve, niyumvisemo ko mwaswe kubahugura kugira ngo mushishikare kurwanira ibyo kwizera bera bahawe rimwe bakazageza iteka ryose. Murabyumva bavandimwe, ngo hari ukwizera dukwiye kurwanira. Ubwo arimo aravuga mu kinyejana cya mbere, imyaka 1900 irenga irashize, akavuga ngo kukwizera kumwe ngo kwatanzwe rimwe kugeza iteka ryose, nakukuvugurura. Bavandimwe, rero ibyo ngibyo birimo biratubwira iki? Biratubwira ngo iyo tubonye aba Yehova tukabona abadive bafite, abayehova bafite ibyo bita amahame yabo binyuranye n'ibyo abadive bita amahame yabo, binyuranye n'ibyo Anglikani yitwa amahame yayo. Icya mbere ibyo bitubwira iki? Bitubwira ko abantu batanye ku kuri bimuretse, kubera ko yaba koko ari bamwe bakabaye bahuje kwizera. Murabyumva? Ni ukuvuga ngo mutega amatwi mbabwire, nujya ubona lisiti y'amadini 1000 kandi uzi neza ko biriya tubwiye kukura ari kumwe, kwizera ari kumwe, umwa ujye usobanukirwa ko aba bantu bafite kwizera kutari kumwe, ko bityo batarnye bavuye kukuri. Icyo kintu ndagira ngo bavandimwe mu gitega amatwi. Wowe muntu rero uri aha cyangwa uzumva, witekerezeho, wibaze uti noneho Bibiliya ineye ubwatsi iduteye utwatsi, iravuze iti kwizera ni kumwe, akadomo kukuri ni kumwe, kwahawe abitwa bera rimwe kugeza iteka ryose. Nagaruka kwatangiranye na Ellen G. White mu 1800, nagaruka kwatangiranye na Luther 1500, ya nagaruka kwatangiranye na ba Augustine muri 300, cyangwa na Gitwaza muri nyuma ya Jenoside cyangwa no kwizera kumwe. Turaza kureba Paul uko avuga. Nashaka kubaza gushyira ibuye ry'ifatizo ko iyo tuvuze ngo itorero ni rimwe mu moko atari amwe, nituba tuvuga rimwe mu madini atari amwe, twarebye ibyanditswe byera. Iyo tuvuze ngo itorero ry'Imana rigifite kwizera kumwe ryahawe rimwe kugeza iteka ryose, bivuze ko nta buvumbuzi buhari, bivuze ko tugomba kwizera ikintu kimwe ku isi hose, mu ndimi zose, mu binyejana byose. Umwuzukuruza yazaza navumbure. Bavandimwe, nagira mu byumve. Hanyuma rero reka rero tugende neza neza noneho ku musokoro w'iki kintu. Uku kwizera kumwe Paul yavugaga abwira bera be muri Efeso, murabyumva bavandimwe, akababwira ati bavandimwe mukomeze ubumwe mukoresheje ko mushingiye kuko hari ukwizera kumwe, ukwizera kwahawe abera rimwe kugeza iteka ryose. Uko kwizera kuvuga iki? Paul yigishije iki? Ni iki kintu? Ese ni amayobera matagatifu n'ibishoboka? Paul yabwiye Timoteyo 2:2 ngo ati ibyo wanyumvanye, ibyo wambonanye, ubyigisha wo kwizera wazabyigisha abandi, babyigisha abandi. Nuvanga ibyo wambonanye, nihagira umuntu
uza afite ibinyuranye nabyo mu byumva bavandimwe uwo muntu azagikuzimo ngo usibye ngo uko kwizera kumwe uko kugomba gushingirwaho habo bumwe hagati mu bera nabera nabera nago bireba abantu nago bireba abantu batazi ko arabera ijana ku ijana bityo rero no kuvuga iki yo umuntu ateye umugongo abandi badafite uko kwizera kumwe nagabazanye division cyangwa kutagira ubumwe oya tujye tureka ariko kwibebeza no kwipfusha ubusa ngo nyine dutekereze ko Imana igomba gushakwa binyuze mu buryo bunejeje amarangamutima yacu ntago ari byo tugomba kureka Imana ikaba Imana akaba ari tubwira ukuri uko ariko reka mbabwire hano Paul yaranditse aravuga ngo umwuka wera amuvugiramo nihagira umuntu ubabwiriza ubutumwa butari ubwo twababwirije ari twe cyangwa ndetse marayika uvuye mu ijuru avumwe Abagalata 1:8 nk'uko twababwiye twabanje kubivuga nanone nongeye kubivuga ni niba umuntu ababwira ubutumwa budahura n'ubwo mwemeye mbere avumwe nuvanga arimo aravuga Paul ati kwizera kumwe mwebwe abera mufite uzana ibinyuranye nabwo avumwe Paul aravuga ngo usibye n'umuntu niyo yaba ari marayika uvuye mu ijuru akaza avuga ati hari ubutumwa bwa marayika witororo wenda byandi bajya bavuga mu matorero yo mu byahishuwe bikanyurana n'ibyo Paul yigishije nk'uko Imana yemera tubwira ngo umuntu avumwe Yohana yaravuze ngo nihagira uza akaza avuga ibinyuranye n'ibyacu ngo nimukamuhe n'ukoko ngo mumubwire ngo amahoro bavandimwe uku kuri ni ikintu Imana iha agaciro ku rwego ibwira abantu nago Imana ntago ikintu kiraje ishinga cyane muvumbyumva bavandimwe ari uko abantu bagira ngo ubumwe bagafashanya bagatabarana bagatahanana ubukwe bagafotorana bakifotoza disi mfite abo nshakamo narababonye mfite oya oya Imana icyo ishaka nuko ikiba cyose cyubakire ku kuri kwayo ibindi byose isi nishaka irimbuke yose mu gihe ukuri kwateye umugongo mu gihe kwa kwizera kumwe Paul yigisha kutitaweho na bumwe buhari ni inyeshyamba zifatanyije hamwe kugira ngo zigomere Imana reka mbasomere ikintu nshaka kubasomera ngo umuntu wese urwandiko rwa kabiri rwa Yohana urengaho nagume mu byo Kristo yigishije nafite Imana naho uguma mu byo yigishije ni ufite Imana data wa twese n'umwana wayo nihagira uzi wanyu atazanye unyigisho nimuzamucumbikire kandi muzamuramutse muti ni amahoro kuko uzamuramutse atyo azaba afatanyije nawe mu mirimo ye mibi mwumve ibyo mwuka yari arimo kuvuga arimo aravuga ngo nihagira umuntu uza akanyuranye n'ibyo Kristo yigishije ari byo Paul yigishije ari byo Petero yigishije ariko kwa kwizera kumwe kwahawe abizera rimwe kugeza iteka ryose ngo uwo muntu ntafite Imana Satani niwe umukoreramo mwumve ukuntu biba bikarishye ngo kandi ngo nihagira umusoza amahoro amahoro ngo uwo muntu akavuga tubane amahoro nyine icy'ingenzi ni uko tubane amahoro icy'ingenzi ni uko tujyane ubumwe ngo nawe uzaba ufatanyije nawe mu bibi bye na hagati hagomba kuba ukuri kukaba ariko kugena isano ndi bugirane n'umuntu uwo ari we wese bavandimwe nanjye ikintu mu cyumve nagari brotherly spirit nagomba ngo mwiza n'ibice twirengagize twemeranye kutemeranye wigishe ko ufite Kristo uguhijuru rikoreye nigisha ko mfite Kristo mu ijuru nk'Imana narikoreye wigishe ko ubugingo buhoraho ijuru rikorerwa nigisha ko ijuru ridakorerwa wigishe ko Imana ari Imana ifite umujinyi zarimbura umuntu wese utizera ko ubugingo buhoraho ari Imana y'Imana ibonerwa muri Kristo wewe wigishe ko nta kibazo abantu bakoreye ijuru abantu biyeza bakazabona ijuru hanyuma nge nawe dufatane mu kiganza mu nda duhoberane naba ndimo kwataka Kristo nkataka Imana nkavuga ko kuri kudafite agaciro kwizera kumwe mukomeza umurunga w'ubumwe umwuka kubera iki kubera ko hari ukwizera kumwe bavandimwe nanjye iki kintu mu cyumve si ikibazo cy'uko dukomoka hamwe si ikibazo cy'uko dushyingirana nitujya mu bintu byo gukurikira Kristo mu bintu byo kubona ubugingo buhoraho ukaba ufite Kristo wowe mu mutwe wawe utanga ijuru warikoreye nge nawe nago twizera Imana imwe icyo kintu mu cyumve ngunyuranya ni numwe niko tumaze gusoma ngo nafite Kristo nafite Imana kandi umuhobera akabana n'amahoro
simvuze ngo tujye kugaba ibitero kimwe mu kimana itigeze dushyirira mu kurwanya ibinyoma ni ukutera abantu intwaro n'intwaro bya bindi bya Crusade oya ni ukurwanisha kuvuga ukuri ko kuri no kurwana no kukubaho tugatakira umwami ubwo yumvuze kurwanisha kurwanira ukuri ukurwanisha kubamo mvuze gukuramo mini kwambara imyenda miremire mvuze gukuramo ibijegere mu ijosi niwe uri umusore mvuze kwambara ishati zitagaragaza ibituza bwabwirasi bwabisi mvuze kutararikira imitungo mvuze kutagira amoko y'iwanyu n'amazuru sinzi gasiya zose kurwanira ukuri kimwe mu kibigize nuko guhindukira tugize imitima mishya tukagaragara ko turabashyitsi n'abimukira tukemera kujya hanze y'umurwa twemeye gutukwa kubwe murabizi muri mu baheburayo 13 bibiri ikoresha imvugo shushe ikavuga ngo mwemere gusohoka mu murwa soko wabagira ngo bimuke mu mijyi babagamo oya muve mu mitekerezo igezweho mu mitekerezo y'iterambere mu mitekerezo buri mwana wose bageraho bakumva igezweho mwemere gutukwa muzira Kristo kubera ko mubaho nk'abashyitsi n'abimukira kandi muri hano mu bihugu mufite ubwenegihugu rero bavandimwe subiye inyuma rero maze kwerekana ukuntu ibi bintu bikarishye ari ibintu bicisha umutwe umuntu ari ibintu bijyana umuntu ikuzimu yatabyitayeho icya mbere biradufasha kudukamuramo icyo twita ubumwe kitari ubumwe mu byumve bavandimwe ubumwe bushingiye ngo dutuye ku gasozi kamwe twize muri kaminuza imwe ngo twemwe ngo turi ubwoko bumwe ubwo si ubumwe bw'umwuka kuba ibyo bifite si ikimenyetso cy'uko ufite ubumwe bw'Imana ivuga oya ubumwe bushingiye kuki ku kwizera kumwe uko kwizera Paul avuga ni ukuri niki kintu Paul n'intumwa bicara mu byakunywa 15 bavuga ko ari cyo cyonyine mu gihe gihari wagirana ubumwe n'undi bavandimwe nagira ngo iki kintu mu cyumve uko kwizera kuvuga iki uko ni ukwizera abera bahawe rimwe niki kintu gituma uko kwizera gufite uburemere uko kwizera nuko gufite uyu mumaro reka mbasomere mwumve mu Baroma igice cya 5 ni kuki ari big deal kuki ari ibintu bikarishye kuki ari ibintu bigomba gutuma n'insanga umuntu atemera ibi ngibi ngiye kuvuga njyewe nawe tuzaba tutizera Imana imwe azaba afite ikigirwamana reka mbabwire nge nabangari hari abadive abayehova abanjirikani Foursquare bose ntabwo nge nabo nizera Imana imwe ubwo nawe bimenye niba ko twizera Imana imwe cyangwa tutizera Imana imwe kubera iki nge nizera Imana yatanze kukwizera kumwe kuvuga ibi ngiye kuvuga niba atari byo wemera rero nta na rimwe wari wamenya Imana y'ukuri n'ufite Kristo n'ufite Imana cyokora ufite dinis uko muri rimbya biririmbye ufite adres yaho usengera n'ukijijwe ukurikije ibyanditswe byera ibyo bintu bijye bisobanuka tuzamura ikiganza tubyerure tureke guca hirya no hino njye mbona abantu bavuga ngo barizera akajya kwandika kuri status ngo akifuriza abasilamu umunsi mwiza wa Idi Fitri ngo umunsi mwiza abavandi uzi icyo urimo kuvuga urimo uvuga ngo umunsi mwiza wo kurwanya Imana yanjye nizere ni ukuvuga ngo ntacyo bivuze icy'ingenzi ni uko bakwakira neza bakaguha ipirawo bakagufata neza mukaba inshuti bakagutahira ubukwe bakagutwerera ibyo bintu bigomba guhinduka tukagira ubumwe buhuye n'uko ibyanditswe byera bivuga bushingiye kuri uku kwizera kumwe Paul yigishaga uku kwizera kumwe n'umwe azavuze dore rero ko avuga aravuga ngo ikintu gituma uko kwizera gukomeye dore ikikuvamo aravuga ngo umurongo wa 4 ngo nyamara ukora ibihembo bye n'uyu muhanana no guherwa ubuntu ahubwo abyita ubwishyu ariko rero udakora ahubwo akizera utsindishiza abanyabyaha kwizera kwe kumuhanirizwa no gukiranuka kwizera Paul avuga gufitwe n'abera kumwe kugomba kuba ibuye ry'ifatizo amaraso isano izana ubumwe ni ukwizera kumwe kuhe ni ukwizera umuntu yizera Imana Imana ikabamuhanizwa no gukiranuka ni uko umuntu amenya ko Kristo yaje hano ku isi akaba hatagira icyaha na kimwe yaba mu mitekerezo no mu mutima yaba no mu migirire Kristo nta cyaha cyamubayemo ariko nta n'icyaha yakoze ibyo bintu bibiri biratandukanye twebwe turinda dupfa icyaha kitubamo niyo mpamvu Paul yandika mu Baroma 13 akavuga ngo nimuhe urwaho umubiri wanyu kujya gukora ibyo yifuza ibaze none mumuka ibyaha mu mibiri yanyu izapfa nuvuga ngo ni imibiri yifuza ikindi dukwiye guhora dukira nacyo
abagarate ya gatano ravuga ngo niyo mpamvu ngo icyo mushaka gukora tari cyo mukora ngo ahubwo ngo icyo mudashaka bari cyo mukora ngo kuberako ngo kamere umubiri fresh ngo ishaka ibyo mwuka adashaka ngo imwuka nawe agashaka ibyo umubiri adashaka nuvuga ngo buri gihe umuntu ahora afite izo nambara imbere muri we rero Kristo we niyigeze agira iyo nambara yo biriva ngo utigeze kumenya icyaha ntagaruka atarazi icyaha icyo aricyo oya ahubwo na intimate involvement yigeze agirana n'icyaha yaba mu kugitekereza yaba kugira zira nambara zivuga ngo icyo mushaka gukora si icyo mukora ngo ahubwo icyo mudashaka gukora ni icyo mukora ngo nimwimuke ibya mubiri yanyu izapfa ngo nimuhe urwaho imibiri yanyu kuri we n'ibyawe kuvuga ngo yabayeho yera ngo adashobora no kwandura it was not among the possibilities ko Kristo ashobora kujyaho icyaha icyo kintu mu cyumve hari ukuba nta cyaha ufite ariko hari no kuba utari mu bashobora kugira icyaha ari nacyo kizaba igihe tuzaduha ubwiza abahe babera bahawe babaye abera bigenze bite nuko bari bafite ukwizera kumwe bizera iki dore kukwizera iki kugira special nuko ariko rero udakora ahubwo akizera utsindishije abanyabyaha kwizera kwe kumuhanizwa no gukiranuka niba wowe utekereza ko gukora kwawe kuzatuma ubu were imbere y'Imana ugatsindishirizwa urubanza rw'ibyaruka kuvaho hanyuma ugahabwa ijuru njyewe nkizera ko ibi Paul yavuze ngo wizera ariko udakora mwibaze umunebwe ahubwo akizera utsindishiza abanebwe nabo b'abanyabyaha ngo uko kwizera kwe kumuhanizwa no gukiranuka special nature rero y'uko kwizera umwihariko wako ikikubwira ko ukijijwe uri umurokore wazuwe wahawe ubugingo buhoraho nuko uzi neza kuri uwera n'umuziranenge mu maso y'Imana watsindishijwe mu maso y'Imana kubera ko uri udakora wizeye ko Kristo yagupfira akakuzukira akishyura ibyaha byawe hanyuma wamwizera gukiranuka kuko kubarwaho igihe rero agaciro ko kwizera ndetse kandi uko kwizera kwari kugomba kumenya ikibazo rero kibazwa n'iki umuntu muje nawe Imana nizera Imana imwe mwene data ni umuntu wizera ko afite yabaruzweho gukiranuka kw'Imana yabazweho gukiranuka kwa Kristo atabigize mu ruhare utizera ibyo wese usigaye wese niyo yabarwanira kudakuramo inda niyo yabarwanya kutarenganywa kw'abakene nubwo apfira abakene ntabwo ari mwene data nabo umwe tugomba kugira bwo mu mwuka icyo kintu cyumvikana mukomeze umununga w'umwe bw'umwuka mu mpamvu ya mbere yihe kubera ko hari kwizera kumwe kukuri ariko iki kigaragaza iki kigaragaza ko kwizera kukuri ari kumwe ni ukwerera dore dukomeje hagato nk'uko Dawidi nanone yeruye amahirwe azanwa na kwa kwizera kumwe kugomba kuba igipimo dupimiraho ayo ni amagambo nimo kongeraho nsobanura dupimiraho tumenya ko uyu muntu ari mwene data dukwiye kugirana ubumwe ngo ni amahirwe umuntu w'Imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo ndakubaza ufite gukiranuka Imana ikubonaho ikabona uri uwera imbere yayo bidashingiye ku byo ukora bidashingiye kuko wiyirije ibyo ukora harimo no kudafata umwanzuro ngo uvuge ngo ndemeye ndihari ngo nakire Kristo mu mutima wanjye umwakira yaba ari ukwakira se kare we mukene ngo Kristo arasabiriza Bibiliya ivuga mu byahishuwe ngo akomanga ku rugingo kugira ngo umukingure umutima we naga ababwira abapagana ababwira abakristo murabizi abera izirazandiko zo mu byahishuwe zandikiwe amatorero yabera ngo bogejwe amaraso mu maraso ya Kristo babariwe ibyaha byabo mu gice cya mbere Yohana urabyandika akabivuga abo nibo rero Kristo kubera ko ari umutware wabo akaba umugeni we nibo asaba gusabana nabo naho utarizera ntabwo Imana ikomanga ntabwo Kristo akomanga ku mutima we ahubwo aramubaga akamukuraho umutima wa kamera akamushyiraho umutima mushyashya wemera ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo amukora nta muntu n'umukiza adakijwe nka kuri rya Paul yakijirwa Imana imbwira ngo rega birakugoye gutera imigeri yawe ku mihundo y'icumi nk'uko umubwira ngo kundwanya niwo gushaka kurwanya urutaro rukubitaho umutwe wawe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uku kwizera kumwe gukwiye kuba igipimo murumva bavandimwe ubumwe bw'ukuri umuntu wese nubwo wakwirengagiza ukagenda ukajya muri restoration ukajya muri Zion ukabayo kubera inyungu zinda yawe cyangwa muri Foursquare cyangwa mu Yehova n'ahandi udafite uku kwizera Paul yavugaga nawe uhuriye na Bibiliya nukijijwe uri umupagani
none uvuga ko yizeye akajya kwifatanya nabo avuga ko ari bamwe biratwere ko ari we ariko kwizera nguko kuzana iki uko kwizera kuvugwa n'ibyanditswe bigera nokuwe ngo nukuzana nuko kwizera ku murongo mu Roma 3 haravuga ngo niko gucyanuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari natandukanira uko nukwizera koza umutima w'umuntu kukamukura muri Adamu wa mbere kumushyira muri Adamu wa kabiri ari byo gukizwa uko niko kwizera gutangwa n'Imana nk'imano yayo tubibona mu Efeso 6 uko kwizera rero ngo guhesha abantu gukiranuka mu maso y'Imana bakabarwaho kwera imbere y'Imana bagasa naho batigeze bakora icyaha kuva babayeho uko kwizera rero niko konyine nicyo kipimo cyonyine cyonyine Imana ishingiraho ivuga ko abantu bagirana ubumwe ibindi byose ni fake peace ni ibinyoma ni kunyungu zinda Imana niyibona nk'ubumwe ibona nk'ubugambanyi uko kwizera mvuga ni ukwizera kuzana gukiranuka ku muntu ni ukwizera ko Kristo yaje ku isi akaba atagira icyaha na kimwe yarangiza agahanwa mu cyimbo cyawe Imana ikakoraho ko gukiranuka Kristo yari afite wo kamwera n'umuziranenge ukavuga nka Dawidi ngo murabyumva vandimwe ngo uw'Imana yabazeho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo ye atabiheshejwe no kuzenguruka igicaniro cyo mu madini atabiheshejwe nuko yavuze mu mana mbabarira abiheshejwe nuko yizeye ibyo Kristo yakoze ku musaraba uko niko gukizwa uko niko kumurokore ibi rero Paul avuga ngo amahoro abe muri mwe bene data n'urukundo rufatanyije no kwizera biva ku Mana uvuga ngo amahoro abe muri mwe Abefeso 6:23 ngo no kwizera n'urukundo ngo bifatanyije no kwizera uko kwizera nako kuva hehe ngo kuva ku Mana umuntu arakugabana agahabwa kwera binyuze mu ko yizeye ko Kristo yaje ku isi agapfa mu cyimbo cye mbese ubundi ka mwire umuntu agiye gukizwa by'ukuri neza ukuntu bigenda asa naho abonye Kristo ari ku musaraba imbere ye yangi kino mucyumve amaso y'umwuka y'uwo muntu arahumuka ku buryo asa n'urimo kumva ijwi ry'umusumari batera mu kiganza cya Kristo ku musaraba mupfiriye akavuga ati nahakana ko ndiho aho guhakana ko ijuru ari ubuntu ridakorerwa ko ritangwa kuko umuntu yizeye Kristo ko Kristo w'Imana yatanze iyo umaze kumuhabwa umukunda kurusha muryango wawe ukamukunda kurusha kurama kwawe ukamukunda kurusha gushaka no kubyara urabyumva ukabumeze nka Simeone mu mutima ko wavuga uti Mana niyo wansezera nkapfa nta kibazo ukajya uryama ukumva ukavuga uti Mana nubishaka uyu munsi wenda icyo ninya nubo wabare umuntu acama ari mapfa ariko nye mpfuye ubonona nta gihombo na nzoze zindi ziri hejuru zihanitse bavandimwe uko niko kwizera uko niko kwizera bibiliya ivuga ko ari kumwe guhamya ko none abantu bagira ubumwe ibyo se nibyinjira angelikani yizera iziki cyaha cy'inkomoko gikorwaho gite no kubatizwa ibyo nibyo adeperi yizera iziki ijuru rikorerwa ibyo nibyo abadive bizera habe namba ibyo nibyo abagatolika bizera oya bityo rero bivuze iki bavuze kwizera gupfuye bafite kwizera gupfuye na abapagani umwami Imana niwe twasanga bakize ibyo rero bivuze iki bivuze ko tutagomba kwifatanya n'abatizera uvuga ko yizeye akaba kiri mu dini y'ikinyoma ku nyungu z'indaya ahari yigenzura wenda na nizera kuko rero avuga ngo umwana w'Imana bishoboka ko aba mu cyaha wowe rero uba muri iyo dini itizera ibindi mu mvuga bisobanuye ko uba mu cyaha cyitwa kwifatanya n'abatizera mudahwanya ukore no wabere 6:14 byaruta ukaguma mu rugo byaruta ukava muri iyo dini mu gihe utarabona iyo ukuraho uri hose aho kujya gufatanya n'abantu bahakana ukuri ukwiye kuri ku bugingo bw'iteka ari impano y'Imana ko abantu bose batizera ku kuri bazarimbuka kuwizeye kandi ababaye umushyitsi n'umwe mukira mwisi bavandimwe ikintu mucyumve wibaze ko wabyizeye uwizeye ku kuri rero gufite aka gaciro koza umutima w'umuntu kumuha gucyanuka mu maso y'Imana atabikoreye uku kwahe kwahawe abizera rimwe kugeza iteka ryose umutima ujya impembero umenye ko umwami warashyitse nta kindi ushakisha komeza ushaka uyu mwami umumenye kurushaho uku kwizera gusobanukirwa inguni zako zose hanyuma urindire kuzava inaha mu isi bavandimwe rero reka minira aha uwagira ikibazo yakibaza murakoze.